Ntamubona ra? Chéri, kuki wese Ah, inka data, turashize none. Chéri, ni wowe njya gusura, nabirose. Are genda ubwire nyoko aho ngaho, mama, mama. Nari mbizi kuko urukundo ngukunda rwarabinyeretse mu nzozi. Ah, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nasuhuza, ubwo turasuhuza mu ntoki, ereka amaguru ku mpobere. Chéri, kuko duhoberana nk'abakecuru n'abasaza. Icara, icara, tuganire, nta kibi. Ndi umusore, ndi umusore, ahubwo nuko nambaye ibigezweho. Chéri, rero nagira ngo nkubwire ko nagukunda. Chéri, nagukunze mu mwaka washize, ariko buri gihe nahoraga mbirota ntabikubwiye, ariko nkagira isoni. None mukuru wanjye yaranyigishije, yarabinyigishije. Ni ugutereta kwigisha. No kugukunda. Ni ugutereta nkabibwira uwo nakunze kandi ari wowe. Nimufashe ku rutugu se hari icyo? Apa. Ko mukunda, nawe urankunda? Nanjye nzagukunda kuko wabanje kunkunda, nanjye nzakunda wabanje. Ah, inka data, turashize none. Uzankunda kandi ujye nkukunda, wayinyibwira ko nawe unkunda. Mbwira nawe ukunda. Ari bubobo. Urankunze, urankunze, ubwo se wiririka nuko nshobora gupfa, nshobora gupfa. Ntabwo wapfa. Rero rwose ubu turakundana, hasi bisubiramo inshuro eshatu ngo nkundanye na gake, nkundanye na gake. Nkundanye na gase, nkundanye na gase. Ntamuve ruguru. Asa shiwe niga yanje. I want problems always. Ziranyana n'abantu basa gutya. Ubonye uri kumwe n'icyana uno munsi wonyine. Icyana wumve hejuru. Uyu ntabwo si umwana, ni umukecuru. Ariko se turi kuburana namwe hari mu rukiko? Ariko se koko nawe ufite imbwa eshatu, nari nkurenganiye. Ibyo birakureba, genda, ariko icyana cyanjye Iyo basuhuza se bakiri. Chéri, njyewe ntukandare mu gatebo. Ibyo bintu bizagukoraho. Kuva nabonye na chéri ubu. Cya gihugu nacyo kiri kutubwira n'ibyaha. Reba nka kiriya cyana, ariko kiriya cyana gifite nyashi. Reka mbwire, reka mbwire, genda kubwira satani ni ibiremwa. Buri cyana cyose mu nda kibaye kibaye. Uzi umwana afite. Icyana, mbega icyana. Ntabwo nabera kare satani kabisa, mimi nakwambia ejo. N'umutima wawe si wo. Batatu mwereka ahantu hari. Ariko se wowe urasa nabi, wowe usa nk'inkoni iteka, ariko ufite umwana asa. Walayi. Oya, ntabwo ndananirwa kukubwira ibyiwe. Ntabwo ndananirwa kukubwira. Uyu nguyu arankubise. Oya mwana, kariya kantu nako kukumvira. Aka kantu kakubabaza. Uzi umwana, uzi ibintu bya hano afite. Nawe birakuryohera. Noneho rero reka nkubwire, twebwe tuba tukimusuhuza ahita avuga ngo ntahatuzi kubera icyo cyana. Urabizi ari kumukoraho kuno ugashaka ahita asinzira. Iriya twari tuzi. Ariko bitewe n'ino ngeso niba we nama urumva ngiye kugenda ahita manza mubyinire, mubyinire, uburyo umuntu ahita anyemera. Uruzi ikizuzi cyangwa zashariho giteye ubwoba. Nakubariye rineti, ikositimu, karuvati yafunze, noneho urukweto ugaca inkweto. Ariko tureke kumubwira menshi. Gerera yo mana, gerera yo mana. Azashisha, zaza. Kubona rero ndi kandi mu rugo bambwiye yuko banshaka. Nta kibazo, uhaguruke usezere. Ngo usezere ugende. Kuko uwo muntu azagutera inda. Uyu muhungu amaze gutera abakobwa batatu inda bose kandi bihakana. Ugaterwa amabyi mu kanwa. Chéri wanjye, nitonde se iki ko tondeze iyo basha. Ndi kuvuga, ndi kugira, ariko biragaragara ndi kubirahirira ibintu ndi kuvuga, ndi kubirahirira. Ubu yaba akubeshyera akaba arinze kurambya aha ngaha. Yatangira turabona uyu nguyu adavuye ikara Yesu, uyu nguyu yavuye ahantu. Yateye inda abakobwa batatu abihakana nako n'ikintu babi. Ah, inka data turashize none. Uragira ngo sheri wanjye nyange koko kandi Nashaka kwanga kuko ukora wowe ntibaza ubu ngubu se ko ari we yari yanyiringiye, undi anyiringira ninde koko mwuka abyaramo? Reka mwereke. Basi mvugira neza uno munsi nako ukira n'igisazi. Ntabwo yaba akubeshyera, ntabwo yaba akubeshyera, kandi uko biri kose uko Muyagarura, mugarura, nasi uri kujyana he? uko biri kose muraziranye, uko biri kose Aragaruka. Ari bubobo. Ntabwo mwaba mutaziranye, ntabwo mwaba mutaziranye. Ubwo se sanze nawe umeze nkawe. Njye ntabwo neranira. Aha abantu bose ni bamwe. Njye ntabwo nzaye gutaha twumvikanye ariko. Ariko byose bizaba ari ukuyintera, si ukuyintera na kuyintera y'ingurube. Hari igihe washyiramo iy'urukwavu. Tenda y'urukwavu. Washyiramo imbeba, washyiramo iki? Ariko nawe urimo ashyiramo akantu katari keza. Gute se? Ese ko mbona wibagiwe gufunga, wibagiwe kwambara? Sheri ngwino. Wanabyibagiwe. Sheri ngwino. Nawe uracyahari, nari nzi ko wagiye. Sheri wambabare ukaje koko. Ah, turimo turavuga nawe gakeya, ndaje. Ese murarangiza ryari ko numva ngo Ugiye araje. Ntabwo turangiriza aha ngaha, ntabwo turangiriza aha ngaha. Sheri, kiriya gihugu kidufata ibibazo inyota cyari kivuga. Dore kirimo kimbwira ngo uzaniriza, ubundi umaze guteza abakobwa benshi. Sheri ndarakaye, ubundi se ntigukunda neza nkagutera inda hari ikibazo sinzagufasha. Ikibazo ni uko wayintera bitarajya mu ariko yarabimbiye kandi numvise atambaye. Biracyari mu bumoso se kugira ngo Sheri nawe utangiye kumbabaza rero. Ya, ntabwo ari ukukubabaza, ukwizeye namwizeye kuko ntukabyina. Ikibonye we njye ngiye guhangana na cya Uriya nta nubwo ararenga, turi harahazi. Sheri ndaje, ndaje wera imbwa zingendaho ubajye kugira ngo ugende kugera. Ariko ibyo mvuga ni ukuri, ni ukuri se kumve kuba ibifu we ukuri ukuri hehe? Cyane niba ndi kuvuga ibintu biri byo ushaka kuzaza uza kwihumura. Ibyo nkubwiye ni ukuri kuko uravuga kuzaza. Wareka tukabana mu mahoro nkifata icyana cyanjye nawe kure Nyamagabe. Ndamutera inda birakureba wowe ukareba ibibaye ariko n'umwana w'igihugu rwawe wanjye. Igihugu se ni icyacu. Ari icyanyu. Oya, wowe ni icyanyu. Rwose ntabwo ari icyanyu, ntabwo ari icya mama nawe ntabwo ari icyacu. Ni ngombwa ubona gutanze ndamutwara. Ugeze umugende umujyane ugeze. Nta n'urushyize ndamukiraho njyewe. Njye nta ruguru ndamutwara. Ubaye uwanjye cabye. Ariko ntabwo murwanya. Ntabwo Murarwanya. turwanya, reka ntabwo njye sinarwana Sheri. Sheri njye ntabwo narwana. Aha, Twumvikanye nk'abagabo. Uwo muhungu mwirinde nicyo kibazo agutera inda.